dukomere muri Kristo. Alleluya. Nimuhumure bana b'Imana, ndashaka guhoza Yezu amarira kuri wa kane tariki 19 Ugushyingo 2020 mu isomo ryo mu gitabo cy'ibyahishuwe umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugeza kwa cumi. Njyewe Yohani mu kiganza cy'iburyo cy'uwicaye ku ntebe y'ubwami mbabona igitabo cyanditsweho imbere n'inyuma gifungishije za kashendwi. Ubwo mbona umumarayika w'igihangange wamamazaga mu ijwi riranguruye ati, ninde ukwiriye guhambura za kashe akabumbura igitabo? Ariko ari mu ijuru, ari ku isi, ari n'ikuzimu, ntihagera n'umwe uboneka washoboraga kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Nuko ndarira cyane kubera ko nta n'umwe ubonetse waba ukwiriye kubumbura igitabo cyangwa kukirebamo. Ariko umwe muri ba bakambwe arambwira ati, wirira, dore intare y'umuryango wa Yuda, inkomoko ya Dawudi yaratsinze, niwe uzahambura igitabo, ahambure n'ikashe zayo uko ari ndwi. Nuko mbona ntama ameze nk'uwishwe ahagaze hagati y'intebe y'ubwami akikijwe na bya binyabuzima bine n'abakambwe. Yari afite amahembe arindwi n'amaso arindwi, arizo za roho z'Imana zoherejwe ku isi hose. Aherako araza kugira ngo yakire igitabo cyari mu kiganza cy'iburyo cy'uwicaye ku ntebe y'ubwami, ngo amare kwakira igitabo bya binyabuzima bine n'abakambwe 24 apfukama imbere ya ntama. Buri wese yari afite inanga n'ibyotezo bya zahabu byuzuyemo imibavu, ariyo masengesho y'abatagatifu. Baririmbaga rero indirimbo nshya bavuga bati, ukwiriye guhabwa igitabo no guhambura ikashe zigifunze kuko wishwe, maze kubw'amaraso yawe ugacungurira Imana abantu bo mu miryango yose, mu ndimi zose, mu bihugu byose no mu mahanga yose, maze ukabigirira ingoma n'abahereza bitambo b'Imana yacu, maze bakazima ingoma ku isi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 149. Muryango w'abahereza bitambo, muryango wa cyami, nimuririmbire Uhoraho Imana yanyu. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu ya Yezu Kristu uko yanditswe na Luka umutwa 19 umurongo wa 41 kugeza ku 44. Muri icyo gihe Yezu ageze hafi ya Yerusalemu, amaze kwegera umujyi no kuwitegereza, arawuririra avuga ati, ubonye uyu munsi iyo ugera waramenye icyaguhesha amahoro. None rero byarakwihishe, n'iminsi iragusatiriye, maze abanzi bawe bazakugote, bagutangatange, bakwagirize impande zose. Bazakurimburana n'abana bawe bazabakurimo, kandi ntibazagusigira n'ibuye rigeretse ku rindi, kuko utamenye igihe Imana yakugendereyeho. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, Yezu ararira iyo tumwihakanye. Ndashaka guhoza Yezu amarira mu kuzirikana kuri aya masomo atagatifu y'uyu munsi, aho mu isomo rya mbere Yezu ntama w'Imana wabaye igitambo cyacu. Yezu wapfuye akazuka yicaye iburyo bw'Imana Data, ni ukwiye guhabwa igitabo no kubumbura za kashendwi. Kugira kashe ni ukugira ububasha n'uburenganzira busesuye n'ubutegetsi bwuzuye bw'Imana Data n'umwana wa Yezu Kristu. Kristu rero nk'ukwiye guhishura amabanga y'ingoma y'Imana ku buryo bwuzuye. Kubumbura kashendwi bishushanyije ubutegetsi n'ububasha bw'isi bizarangirira noneho ingoma Kristu iganze, ya ngoma y'amahoro, anabyo Yezu yahanuye muri Ivanjili ubwo yari ari kuririra umujyi wa Yerusalemu ugiye gusenyuka ati, ubonye uyu munsi iyo ugera waramenye icyaguhesha amahoro. Yezu arababaye, Yezu ararira. Umujyi wa Yerusalemu wari mwiza cyane, wari utatse, noneho by'akarusho wari ufite ingoro y'agatangaza yubatswe igihe kirekire mu myaka 46 yari akataraboneka. Iyo byateraga Abayahudi akanyamuneza no kwirata, yewe ndetse ntibanumvaga ko ishobora gusenyuka. Byari n'ibyishimo kujya mu ngoro y'Yerusalemu nk'uko tubiririmba muri Zaburi 121 bati, mbega ibyishimo nagize igihe bambwiye bati, ngwino tujye mu ngoro y'Uhoraho, none urugendo rwacu rutegereje ku marembo yawe Yerusalemu. Amen. Ibi ni ibyishimo n'ubwuzu by'iyi ngoro. Ariko kuki Yezu aririye Yerusalemu kandi yari akataraboneka? Yezu yarize aburira kandi ahanurira Yerusalemu yica abahanuzi b'Imana ko izasenywa vuba. Gusenywa ni ingaruka z'uko itumviye Yezu ngo yisubireho. Nibwo mwaka 70 nyuma ya Yezu, Yerusalemu yaje gusenywa n'ingabo z'Abaromani zihagarariwe na Titusi. Yezu rero yarize ababurira ariko banga kumva. Nangiyo Yezu amburiye nkanga kumva, ararira. Ibyanditswe bitubwira ko Yezu yarize inshuro eshatu mu buzima bwe, ariko kurira ku rugero rutandukanye, muri Getsemani kwa Lazaro na Yerusalemu. Yezu kurira mu murima w'imizeti byari bitewe n'agahinda n'ishavu, ariko bwari uburyo kudutakambira ku Mana twebwe abanyabyaha kuko aragiye kudupfira. Naho uburyo bubiri kwa Lazaro na Yerusalemu ho ni ukurira ibi byo kurira. Kwa Lazaro, Ivanjili ya Yohana umutwa 11 umurongo 35 niyo murongo mugufi muri Bibiliya. Yezu ararira. Yezu yaririraga inshuti ya Lazaro yapfuye.
bitwereka ko Yezu nk'umuntu compatissant gufatikanya n'abandi mu bibabaro. Aha rero bakoresheje ingabo mu Kigereki d'Acruain, verser les larmes, gusuka amarira. Naho amarira Yezu yaririye kuri Yeruzalemu honi clayo sangloté bruyamment éclaté en pleurs, nukurira ari kuboroga. Ubusanzwe mu muco wacu tumenyere ko ari abana n'abagore baboroga, naho amarira y'umugabo yo atembagana mu nda cyangwa yaba yanarize akaba ari imitonyi ishoka ku maso nk'uko Yezu byari bimeze kwa Lazaro. Ariko noneho mubyeyi, gerageza ukurisho ya Yezu uri kurira aboroga kubera Yeruzalemu. Impamvu ikomeye Yezu yarize nuko Yeruzalemu yanze abahanuzi, yanze Imana, yanze kwemera Imana. Le refus de Dieu conduit à sa ruine. Kwirukana Imana bituma umujyi usenyuka, bituma umuntu asenyuka, bituma umuntu apfa. Yezu rero yabonye dukora ibyaha ararira arababara, kuko ibyaha byirukana Imana mu buzima bwacu. Ubuzima butari mu Imana n'ugusenyuka n'urupfu, ushobora no gupfa hagaze yewe. Yezu ati bazakurimbura n'abana bawe bazabakurimo. Aha ngaha ntabwo ari ababyeyi bafite abana babyaye ku mubiri, ahubwo ni ababyeyi b'ibyaha, abantu batwite ibyaha. Abo Yezu arabareba akarira. Ese koko nk'umukristo ni iki nakora Yezu nkamuhoza amarira? Ni kangahe ababyeyi banjye barira kubera ko nabananiye? Ni kangahe tubana arira kubera ibimukorera? Ubu se namuhoza nte? Ejo ntazasenyuka nanye nkamera nka Yeruzalemu? Umugore w'umupfakazi yari afite umwana umwe w'ikinege w'umukobwa wigaga amashuri yisumbuye, nuko nyina aramwicaza aramuhanura ubwo arageze mu mwaka wa nyuma ati: mwana wanjye, dore papa wa yakunsigiye uri agahinja, yishwe n'impanuka agiye ku kazi, agiye kudushakira icyo kurya, apfasize tutarubaka inzu tukiri mu nzu y'ikode. Ubwo nanjye mfata icyemezo cyo kujya mpingiriza ngubeho, nshobore kukure no kukurihira amashuri. Ndetse abagabo benshi banyirutse inyuma, ariko narabahakaniye kutongera gushaka kubera wowe n'urukundo nakundaga papa wawe. None rero umwana wanjye ku ishuri urangize kwiga, uzirikana ubukene turimo kandi ko ari wowe mfite wenyine. Ndagusaba ikintu kimwe gusa, nanjye uzampe gukenyera ngutegerere urugori, umpeshe icyubahiro mu bandi babyeyi. Wa mwana arabyikiriza. Mu gihe nyina agiye gukomeza ahangayikira umukobwa we, hashize igihe undi ageze ku ishuri, nuko nyina bamutumaho ngo agemure umukobwa ufunzwe. Ubwo umukobwa yari atwite agakuramo inda, bagahita bamufunga. Ni kwa kundi kera bagihana bakuyemo inda bakabafunga imyaka 25, naho urekubu umukobwa ari yatsamura ubu ngubu akabakuyemo inda, ntihagere n'umuvugaho. Ye baba we, ubwo ababyeyi, wa mubyeyi yararize bikomeye ukuntu yagosoreye mu rucaca. Iyo miruho yongereye ku yindi, buri munsi ndo bakayishyira ku mutwe ajya mu mukobwa we. Ageze kuba mu nzu y'ikodi, ageze kuba urufaranga rwose yararumariye kuri uwo mwana, ageze kuba umupfakazi, none akwitiye no kugemura. Ibaze nawe, wa mukobwa aho guhesha nyina ikamba ry'urugori ngo azashyingirwe nyina mu kenyerere, ahubwo yambitse nyina urugori rw'inobo ku mutwe, ingemo. Mbega ishavu n'agahinda ababyeyi, mbega amarira y'uyu mubyeyi. Bavandimwe, nguko uko Yezu atwitaho, akadutora, akadutaka, akadutuma, yibwira ko tuzaba ingirakamaro. Twarangiza tugatwita icyaha, twarangiza tukamwihakana, tukamujugunya kure yacu, birangira dufunzwe, ingabo za shitani zitwigaruriye, bikazarangira ku rupfu. Ni koko utari muri Yezu nta mahoro agira. Yezu ati ubonye uyu munsi ugera waramenye icyaguhesha amahoro? Ni koko uzasanga hari ababyeyi benshi ku munsi wa mariage bafite isoni n'ikimwaro, kuko abana babo bari ubukwe bubisi bagiye gushyingirwa batwite. Ababyeyi bamwe ntibambara urugori, abandi bakarwambara bakyabaguza kubera nyine batarukwiye kubera icyo gisebo n'isoni. Kuki natuma ababyeyi banjye barira kubera kutabumvira? Yezu ararira. Nta kintu kiryana nk'icyaha ababyeyi. Icyaha kimeze nk'inkoto ujomba mu mutima w'Imana. Iyo ari gito nibwo Yezu ashobora kubabara akagira agahinda, iyo ari kinini Yezu ararira agasuka amarira. Cyaba kinini cyane rutura, Yezu noneho abagiye gupfa arataka cyane akaboroga. Mbese ni nk'aho umuhinguranyije icumu mu mutima umusubije ku musaraba. Koko narekeyaho kuriza Yezu, narekeyaho kuriza uwo twashakanye, narekeyaho kuriza abana banjye, narekeyaho kuriza ababyeyi banjye. Birumvikana uramutse ubiretse wagira amahoro, naho utabiretse ni ugusenyuka n'urupfu byegereje. Yezu, niyemeje umunsi kuguhoza ndeka kugusonga. Inama zawe umpaye umpe kuzikurikiza uko ushaka. Nguhoze Yezu, mpoza abo tubana. Yezu mwiza, unshoboze. Padiri Masumbuko Ladislas, wa Diyosezi ya Cyangugu.